Uzi ukuntu ngo ari kunyiyama, nawe yaramvugaga. Ibyo abatwika byaganje ngo ngewe mfite uburyo bwinshi nabidefanda, ngo nubwo ari we navugaga. Umva kano kantu. Jingle ye yaririmbye izina ryawe, waririmbye jingle ye, unarenzaho ngo let me hope ko Njye mfite ugikunda. uburyo bwinshi nabidefanda, nubwo ari we navugaga, ariko mfite uburyo nabidefanda muri art, nuko nyine. Wowe nta buryo ufite bwo kubidefanda? Oya sha, jyewe naramuririmbye tu muri ayo urankunda. Uwa Yezu ni Ariel navugaga. So aho wenda ubwo ngubwo ndi kumva yarapasinze message nabi. Message yo kunyiyama yari igenewe ngewe, ayihereza abantu batari bo. Ntabwo uri kuvugana nawe kuri phone? Ntabwo uri kuvugana nawe? Wapi. Ubu ngubu umuntu aguye nka phone wamuvugisha? Eh, oh yes. Wakomera kumuvugisha? Hello? Ushaka ko mubwira? Hola. Yo, Ways, wagwan? OG, OG. You good? Me good, me good. Everything nice? Yeah, wowe? We live on Yago TV Show right about now. Yes, sir, yes, sir. Sample your people, sample them, Dede. Yeah, go, I lost my voice. You lost your voice, okay, it's okay. Okay. It's okay, my G, it's okay. We It's are live alright, on yeah. Yago TV Show. Okay. We are with the Juno Kizigenza, a number one top baddest finest vocalist. Kwisura Karamani. Oh, yeah. I'm like, okay, I'm listening. Like, tell me. Okay. Hanyuma ku kiganiro twagiranye nawe, tu umubwira uti rwose ndagusabye kundirimba mu ndirimbo zawe. Turi kumwe kano kanya, ari aravuze ati twe njye nifuza ko yakomeza akandirimba nta ribi, ariko niba we anyiyamye kutazongera kumuririmba ntabwo nzabyongera. Arangije aravuga ati njye muhaye go ahead kuba yakomeza kundirimbira, kundirimbaho, ariko azirinde ntibizafloping. Hari icyo warenzaho? Okay. Ndamushimiye kubwo kumva icyifuzo cyanjye. Wagwanyo. Abantu babyumva. Sawa. Uko bien? Iko bien. Yeah, long time kweli. A long time kabisa. Nice to talk to you again. You should thank Yago. For real, good luck in your daily life, man. Thank you. You too. Courage sana, yeah. Sawa. Ways. Oui. Ni irihe jambo wabwira Juno? Good luck. Good luck. Juno, ni irihe jambo wabwira Ways? Good luck, good luck.